Operations ndetse na mikino no ngo basubiranyemo ngo byakomeye. Uwitwa Regis nyuma yo kuruhuka akabona azamura umukobwa bita Mickey mu bintu bya filime na showbiz. Ngo umukobwa yarazamutse ngo amaze gukora kuri miliyoni n'ibihumbi 300 atangira kubona ngo umuntu witwa Regis ameze nk'igipine cyashaje. Ngo Mickey yarebye Regis umeze nk'igipine cyashaje areba ukuntu cyatobaguritse. Ngo aravuga ngo iki gipine Regis ngomba kugihinduza indi niga ibikora neza. Ngo Regis yagomeje kurira amarira nk'imboga avuga yuko ngo umubano we na Mickey wari umeze neza. Ngo kugeza wivanzemo mubyara we w'inyamirambo ngo akaba manager wa The Ben. Uwo muvandimwe ngo bamwita ngo agapromota. What is this? Yaje kumurenga tunura amaso ubwo yasangaga Mickey w'umugore we ngo aryamye ku buriri bumwe n'uwo mubyara we bita ngo agapromota. Ngo yagapfuye bya pombo bari kureba uburyo ngo bigira hamwe uburyo ngo showbiz nyarwanda na filime babiteza imbere ari kumuzamura. Uwitwa Mickey yakomeje gusobanura yuko rwose kuba yafashe umuntu bita Regis akamwita ipine ry'imodoka ahubwo yamugiriye neza. Ngo dore yuko igihe cyose bamaranye ngo yakinaga ibintu bye ku buntu ngo yanagira ibibazo ngo ntagire ikintu Regis abikoraho. Ngo kugeza kiramana ari wuje ibyo bibazo akabisoruvinga. Ngo kumwita ipine ry'imodoka yamugiriye neza ngo ubundi yakaba yamwita ipine ry'igitogotogo rikoze mu biti by'ibikenyeri. Ngo uwitwa Mickey yafashe Regis ngo ajya kumwereka mama we. Ngo Regis akomeza kwishima ngo umukobwa akomeze kunyereka umuryango ni proud yanjye bukeye mikamwereka ngo uwitwa mubyara we. Ngo gusa Regis yavumbuye ko umuntu yamweretse yuko ari mubyara we n'ubundi yamenye yuko ari ikindi gisore kimutamira ngo n'ubundi umuhungu yararangije kwikuriramo wuncence. Promota nakasa mutwe koko. Ayiwe. Regis se ko yirobeye agafi y'abajama bakakarya bufiriti ubu ntago ari bwiyahure bahu. Reka ntangire mwiyumvire. Ari kuvuga ngo promota ngo ni mubyara wiwe, sibyo? Mickey nanyemerere mbivuge cyangwa simbivuge ko atari mubyara wawe. Mvuge na details hano ukomoka n'ahantu agakomoka. Ntabwo bishoboka kuko ni na channel ari gukoreraho ikinwa filime y'ubuzima bwitwa My Daughter. Ninge wayifunguye nawe arabizi dukora video yo kurya. Arahamagara mu creating ikintu cyatuma chaîne ite bamonetize igatangira kumuha amafaranga kuko nge nabyemereye mama we mubwira ko Mickey ngiye kumugeza kuri level kwinjiza amafaranga menshi. Mickey agifata miliyoni na 300 yayisasara. Ibyo ndi kubivugira nka kugira ngo bitazongera bikagaruka no mubwira. Yisamubira amafaranga menshi atangira no kujya nyereka kandenze arahigara abango Regis nzamucaho nzamurusha amafaranga nabwo ibyo sibyo bakarwanya nabyo twagakoze kugira ngo mubyeyi abone ko turi kumeshisha amatwe turi hanze. Ariko Mickey n'ubundi kubera gusinda aranywa nanjye ngasinda ugasanga aribagiwe kaje dufite akazi nka mubyutsa bigoye. Mickey ariko ku magambo umugabo wawe wahawe n'umubyeyi wawe uko bivuze reka mbivuge ni kuki umubyeyi yagusigiye mu maboko mazima ukayava. Godfather, yes ma'am, reka mbivugeho nasha nawe ndumva nawe ari kunyumva ari kukumva ariko agiye kunyandikira yewe mpanga kujya kura mama wanjye yego nafashe 120 mbwira Regis ngo tujye kureba mama komeza urikumva. Turagenda ni umuntu witwa ngo turakundana abantu bafungiye magerageye cyangwa bavuyeyo barabizi. Njye naragiye mahira mama wanjye buri kira kitu cyose. Nta n'igiceri cy'ijana umuhungu yashyizeho nashize ni muyomba zana bivuge ni muyomba wampaye 120 ngo ngende mahire mama. Uri kumva mama wanjye kubera ko byari bimutunguye kubona nzanye n'abandi bantu. Mama wanjye n'umuntu isanzwe ndamugaye n'umuhungu dukundana nk'uko yaraza abandi twakundanye. Ariko nago mama wanjye yamubwiye nk'umwana wanjye mugushyize mu nshingano Godfather maze imyaka 6 nirera ni gute aho muri ndo umubyeyi mama avuga ngo mugushyize mu nshingano. Ibi nari kuza kubeshya hano kuvuga ngo yarambiye ngo ndi umugore narabyaye mburi mfura yanjye turahamagara umwana w'umukobwa bita Lorene twabanaga yabivuze yiyumvira turashize kuvuga ngo yaravuze ngo nzajye ninjiza amafaranga uri kumva yego
ngo miliyoni imwe na magana atatu ndasa gufata mfata ayo mafaranga njye ubwanjye nafashe inzu y'ibihumbi magana abiri nshyiramo ibintu ndimuka nsigara nani ijana mfite njya kwibana ninjiza ayo mafaranga byabaye ikibazo arambwira ngo kujya kugira tujye dukorana nzajyamo wa mirongo itanu ku ijana mpamagara kiramani ndamubwira kira ko Regis ashaka ko nzamuha mirongo itanu ku ijana y'ayo mafaranga ninjije atananshoreye kira arambwira ati Miki wakihangana ugira ngo ubure byose ndamubwira ngo njyewe ndababaye Regis kumbwira ngo ninjye wafungishije mama Godfather buri wese aba afite stori ze z'ubuzima sibyo kuba yari azi ikintu mama wanjye yazize nta na rimwe ndakivuga ariko yakibwiye abantu benshi ababizi abatabizi yagiye anyurira inshuro nyinshi abwira uyu mubebure hano bita Lorene ngo uwo ni umugore Imana yarabyaye icyo ni ikigoryi ngo kibagiwe nyina afungiwe muri gereza arimo arazana akigira Onete Godfather njye mfite inshingano zo kwita kuri basaza banjye mukuru wanjye mama wanjye ufunze Regis twakoranye ameza angahe nta n'igiceri cy'ijana ama iyo nagiraga ikibazo nabwiraga nyambo na kiramani ngo genda biwanura ryoshe icyo ngo kondero mare nyota sha buri kumwe n'abapampe kirazira kwigunga ufite biwanu yawe kura cyane we ngiye wowe ngo genda biwanura ryoshye n'icyo ngo kondero mare nyota sha genda biwani uri umuziki ziki uri umuziki ziki yewe we iyi niyo nzoga yonyine ryoshye mu mujyi wa Kigali no mu Rwanda hose no muri Afurika ukwiye gukoresha mu birori byawe ego ukwiye kuba wanywa ahantu hose uri ego warasoza akazi ego none nka amafunguro yuzura neza eee yuri ukarenzaho ka biwani wamfura we ni ukuri kw'Imana iki kikaba ari kimwe mu gikombe ukirebye urabona ko kiriho amafoto yacu buri kano buri nguni buri kano buri nguni urabona yuko hano handitse ngo sifi konsepti rimwe kabiri gatatu siti konsepti we siti konsepti urarenze ugira design zirenze printing na branding hanyuma tukabye yeah iyi kabari company ya mbere mu Rwanda ikora ibintu byerekeranye na branding yego ikaba ibranding ku byapa ikora ibyapa ikora ama teardrop ikora ama banner ikora ama business card yandika ku mamodoka yandika ku myenda yandika ku bintu byose ikintu cyose nana bamene ibanga igitaramo the pena giye gukora muzu mpera z'umwaka yego amashusho nama ibintu byose muzabona byose cyane na branding bizahakorera nitwe nitwe bakabaherereye kicukiro munsi y'ikiraro fata nimero zabo hita zibaha yego bakabaherereye kicukiro centre munsi y'ikiraro gishashya yego kuri station hari ya engine yego muri etage hari muri floor ya kabiri bita city concept nimero zabo ni 0788 32 34 90 cyangwa 078 57 92 72 0 reka nawe ukundi gurareho ni mama we inkuru mfite akakanya uyu munsi abarundi nari buvuge ku nkuru zabo zo mu Burundi ariko amakuru mfite uyu munsi anaga ari butume njye gukora ku nkuru zo mu Burundi mu Burundi ndabakunda muri abantu banjye ariko inkuru za mu Rwanda nakasamuta yego yego izi nkuru ndaziririmba ndabanza nzikore mu ndirimbo urumva hari indirimbo ivuga ngo ngo karoho wakavunushaka ibintu wakoga amaherwe se kagoteza ugatuka abantu ukanera abantu ubwo amahirwe se kakujyana nga ye mana yanjye wowe wandeze ni wowe wandemye urubanza rwanjye ndarugushenze iyo niyo ndirimbo umuntu bita Regis ngari kuri playlist indi ndirimbo ngari kuri ari gukora ngo naguhaye umutima wanjye uwukina agapira mwereka abagama banjye nsangana n'umutakurinda yeye ngo gukundwa nanjye byambera mwereka byambera ngo nirobe ya gafi ngabajama bakarya umvase ngo sinatuye no hasi
Ariko mwiyi mu rurwenya ngiye gukora hanga uri kigo cyo.
Murabona Miki na mugiro na muvaho. Ari tsinda ara mushatsi nara mubuze. Undagufashe naje zihangande. Gayo. Yangari ndagucaciye. Gayo. Urero ugiye gushira ugiye gushiramo ninzika. Aya na. Ugiye gushiramo. Gayo. Nara muhitse nara mubuze. Gayo. Eh. Ndagufashe. Chakureka ugiye. Amakuru yari yaravuze kurya na. Ariko sera je sinje pi. Nije sinje pi je shaje ngo chatobot. Uretse uretse. Turatangira. Iburiragira iminota 30 ryose myiza cyane. Urumva? Reka nkubwire. Biratse urumva? Dore. Yego. Mu Rwanda uriya uyu maze kuzamuka ndiho ugiye guhera. Yego. Ubona liste y'abantu benshi cyane bakwa kubufasha pe. Ubona liste y'abafana benshi bagukunda pe. Yego. Bakakwandikira. Yego. Ariko intege za mbere z'abaho z'abantu bo mu Rwanda. Yego. Nuko bose bagira umuhate n'ubushobozi n'ubwema bwo gufasha abakobwa cyane. Urugero eh umuvandimwe muri hano umuvandimwe amaze kugera hejuru abanyarwanda bamukunze ngakora ngo cano ngo yo kwita kubafana yego rase se abafana gira burungu ni vaza zifanze eh ariko nta mukobwa urayigaragara mukobwa ariko kererwa se kumuvandimwe sabe nta muhungu urayigaragara ariko kererwa se kumuvandimwe sabe yuti ngase karabagoruza n'abantu n'abagona ibaza baje ukazo uwambe uwakari yego Mwana kiramani agiyafasha baba. Ahanganye nurumva nditereka. Kiramani n'umuntu mwiza. Yego. Ibazo by'abagabo abikemura. Wajya gufashisha? Wajya gufashisha? Kiramani njewe mwiyambaza mu bibazo by'amafaranga. Nibyo ndiye kuvuga nyine. Nso ufasha. Ufasha nyine kiramani mu bibazo by'amafaranga. Ariko se na kiramani papa wawe. Ni dati nawe? Kiramani nje ni dati. Urumva ukigamana umuntu mugabo pe yego ayifata ibibazo byakabikemura gakemana no mu bibazo bya registre amakuru atari mana yanje we urumva nabivuze abahungu bagakemura urugo rwe agakemura abamwita dadi bose kuko nabo akagerageza kababera dadi yangiza karera mu rugo rwa registre wari maringa ringa kwe wari registre wari maringa umenge no nkuru twabuzano tuyihera ariko hano nari nyihereye naho ngaho umuntu ugerageje kuzamuka yego Muri message yakiraza abantu azafasha. Yego. Yita kubakobwa. Ariko mbona mwike kumushyiramo ibintu bikomeye. Eh, mwike nawe ndamuteranyiriza utuntu dukomeye. Bose nda urumva jewe. Je nta makuru njya nzana. Yego. Nzana njye. Eh, yenda kreya njye. Yenda kreya makuru. Ibaze kino nkuru njye nari menyekera njye no kureba ndavuga nti mwike nawe rejisi muzabana. Yego. Ati nta kirimo ngo muri kudashwanya ngo Nawani bibintu nakimizizageraho. Ati promoter, ati ada promoter. Ati umuntu mukwani gete ni mubyara wanje. Kiramwe twamubaza turi umubano wa RGC na mikumezo. Akavuga ati umubano uhari. Ariko ngavuga nekaneje sekere. Yego. Sinyakunda kuzamuka ni ibintu ngo ngiye ngo nze kugira ibintu bitagenda. Nta nkuru njya menya reka fati nsamere hejuru izo bageze gute baduhaye. None ihera he. Ni kuhe ni buna tangiye. Yego. Nanze na cyuki na. Ngo urye kwanzika. Ugiye kwanzika. Ngiye kwanzika. Urumva. Na cyuki ariko mukada mana yanjye. Twagi. Urumva. Ubwo urumva iyo umuntu ajyanye kuzamura abakobwa abahungu arabihorera. Yego. Kandi the more Nje abakobwa simbanga nabana beza babuze mu buzima bwacu twapfa. Yego. Ariko iyo ibi bintu ubigiyemo abakobwa ukabaho umwanya. Yego. Birangira nabe. Urumva? Yego. Uko byari na kose akazi gashobora kugenda neza buri akazi. Ariko nanone iyo wumvikanye n'umukobwa mu kazi muri gukora. Mukumvikana mukaje. Uravuze ngo titinya nyambo bizarangira nabe. Mutitinya nyambo bizarangira nabe. Ndio ndiko kukubwira ni. Nezo kumva ngo titi ubura titi na nyambo nyambo yabonye ibice ribye ari ndavuga ati njewe reka ni hure na gahungu maskiane ahora na kabesto ditafita amafaranga ditafita amafaranga ditafita amafaranga ariko naga yarusha nyambo senda ko gi titi ditafita cyano karayifi ya icyo ufirime muri munsi wapi nyaje ndi kugira Ubwo none nikaje kujyaho ni urwanyamba. Ukuzamuka hejuru agakorera ibice rite. None agakundana n'umuntu. Arusha ibice. Yapanze. Akuna n'umuntu ashatse. Yego. Yikundiye ataruka mukuri Kiyofe.
kona kundi boka garu. Rumba. Ibi nibyiza ukoranye gukora n'abakobwa nibyiza. Bigufasha kwihuta. Ariko nanone iyo ukoranye n'umukobwa. Yego. Uwo muvuduko mugendeyeho muri kumukubuminga. Yego. Niyo mutandukanye. Ariko buri kandi uzo kumeza umwanya kuko mfite amakuru ndani. Umuhanzi. Umuhanzi bita Wizi Khalifa. Yararirimbye ngo. The quicker you hear, the faster you go. Bikavuzwa n'iki? Ukuntu wihuse ugera hanga. Ninakushobora kwihuta uhamva. Yego. Yego. Dero niyo mpamvu iyo wakoranye n'umukobwa. The quicker, the faster ugera ku gasongero. Yego. The faster ushobora guhitusha kuko umwana rirarimo gatatu kwa. N'igikurudumu. Umwana rirarimo gatumanuka nk'ikigurudumu. Atirabo twagira ko bireba mikini badahana. Ukise kon mikini wetikuni. Mubabwo kubise ibintu bikomeye bikomeye. Mwari muri comment. Ati bimwe bimwe kuzana undi mukobwa ariko ngo mikini yo rumwana. Eh, umuntu zanye ndende nako tumuntu. Eh, umbara ari kintu. Nabugiye kumwica. Eh, urumva. Kuva kuri nikurira imindani. Nguyu umukobwa yabaga ari umwe mu bantu. Batshwanishaga miki ndetse na regis. Bigende yuko jisinga yabazamuraga ari babiri oya ari kumushaka ko yamuzamuraga mwibanga ndamuzamura gukaruba uwo twamenye rero Nodera mbabwire muri rugano sinde kuvuga uwari wese sinde kugenda kuri store asihari ariko umenye yuko hari abakobwa bashaka gukora ikintu cyose byango ba mama yego byemera akemera urabona njewe sindi mwiza yego yaravuze ngo nari ya big time no bremo je uko mumbona ntabwiza mfite sincamaje umuntu wese wankunze yiziritse gisaba urumva Ari kubu tuvugana. Ntabwo ndi nkawe uri keza urumva. Ari kubu tuvugana. Telefone yanjye singiye. Ndamutse mfunguye kuri kana message y'abakobwa arimo baravuga ati buri kantu turagukunda uri keza. Ariko nge mbambizi. Mbambizi abantu uri kunzi kama. Nge sindi keza. Utabimbwembere. Ngenda gucunga ngasanga mu bantu uri gufollowing The Ben. Asanga uri gufollowinga Medi uri gufollowinga ndiba umuntu abo bantu bose urabanza bakurikirana buri munsi ukaza muri DM nyimbwirisha ngo ndi mwiza ariko kongera mu gitondo ukumva aravuze ngo shango mbabara tuzakorana ka video si kamwe ubwo imana muhuye aje ngo mukorana ka video uburyo aza kwambari urumva ntago abuciye umwana arazi ibintu byose daragukubita utuntu hano muri za nyiramuzi Umwana akakumvisha uburyo banyagiso ntacyo bakoze akavuga ati bakiramani dati n'ibigori barevisi n'ibigori ebana akavuga ibaze ko narajisi w'umurakare werekanaga yuko ngo ari umusirikare umwana ageze mu gitunga cyane serekare umwana w'umukobwa ushaka feri serekare umwana yaraje ahita jisi ahita yiyambura umwenda w'igisirikare igisirikare akirekera kiramani ati burya se ngenda umusirikare narabeshyaga Atireka umwana atangira kubimwa arapfukama atangira kuri gatindabo wibuke yuko regis yaguze ni modoka regis atangira gutanga amamodoka atagira ariko se nibaza miki hari ahantu ngiye kuba nabaza sibyo nawe nk'umuntu w'inyaryenge wumvishe ibintu uragira icyo ubimbwira ese ko miki yavuze ko nta mafaranga regis yamushyiriragamo iriya modoka yaturutse barayikopa yavuze yuko muri zo muri vlogeze nta mafaranga na makeya regis yashyizemo icyo kibazo ariko narakibajije ngewe nabajije miki reka nkubwire yego umuhungu wa muroze bingana iki kurya atanga imodoka wa ntayagira icyo kiramunanira ngo regis ngo ni romantike ndo ndamubaza ati siyo modoka kutayigendamo Ni garaje ngimodoka yayaga promoter we kagenda namagu ngimodoka yayaga promoter ngimodoka yayaga promoter yayo cousin yayo cousin uri ara cousin azi gukora arakora akamweza namamodoka roma genababwi rumba yego aka kanya nje sinshobora kwicara aha ngaha ngo mvuge ngo umuntu bita ntuza nta kintu yakoze indese regis
ijana ku ese micro muzi mbere yuko ajya ahura na Regis nje Miki muzi yego nje ubwa mbere mbona Miki nari ndi mu myiteguro y'ubukwe bwa Kiramana yego naranabimubwiye yego ubwa mbere nari mubonye yego umubonye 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 nabonye umukobwa uri simple yego ari kubona ko afite curiosity n'umushake n'impano yego yo gushaka uburyo yabona fame uko uyu mwana abantu yabanje gucaho kugira ngo agere kuri Regis mupfubura muzaga Yenti cyane kubwira utondo rw'abantu yaciyeho. Hajye ngo ageze kwa Mitsutsu. Yageze kwa Mitsutsu. Yego. Umwana yageze kwa Kiramana aciye. Kwa Kiramana ya already n'undi aramubunga ariyo. Ariko yageze ku muntu bita Regis. Yego. Regis bari bazi muri karakteri y'umuntu nishobora kukuzamura. Yego. Ura yasanze Regis ari umuntu umeze nk'umusirikare w'igikoko abantu batinya abantu bitewe na karakteri yashize mu baturage ku tumuza. Ariko Regis ni umwana mwiza. Yego. Nubundi kuvuga hano ntabwo bivuze ko Regis ari umuntu. Urumva? Basa nkubu nanjye abantu bazi ko ndurara kuri bimoji. Kandi nibyo mujye muri. Ntabwo ngwase. Rumba n'umugwa n'igikoma oya tuzaje nje ndi niga mujye mufata nk'iniga nje ndi bwagumarira rumba no urumvura mwana yahuye na Regis wari ufite karakteri mu baturage yuko ari urusirikare urjana wica ibyinyo uwo mwana araza ahita mukuringisha down aravuga ariko rano nje ndagaciye muri banga z'yakoraga yagaragazaga yuko nubwo ari umusirikare yageze ku mwana w'umukobwa acisha make nje ntaka ari ibintu yazanye ngo bishaje ntabwo yacishaga make ariko mu rwego rwa romance yaravuga ati byama hasi nafana uri gute urafanda uri kumutinza byama si nkurongo kurangira Dero yahuye na Miki. Miki asa nk'umuchanger. Aramuchanginga, amugira soft boy, umuhungu uri bupfukame, agaragariza abantu ko burya Regis ari umuntu wajya mu rukundo. Kuri tatinyira ko yavuga ko yajya ibyari ububwa. Oya, ntabwo byari ububwa, umugabo wose agomba kuba romantic. Ariko nyine bikurikira ukuntu batumuze nka last umuntu w'umuhasira. Tag umuntu ukirara. Mu birara sawa wabonaga ari nk'ibiki? Mu birara yabonaga ari the plan. I'm going to go to the bad boy. Nayo umuntu bita Regis. None se kwa yamuzamye nyina akaba yamwita. Kuba Regis kimwe yamukoreye. Reka nkubwire ikintu buri Regis yakoreye Kiramana. Nako Regis yakoreye Miki. Yego. Yamwigishije kwikorera amufungurira channel ye. Yego. Aramubwira ati wajya kwa Kiramana ugakora ariko hano ni wawe aya niyo mafaranga yawe wagakwiye kwicaraho. Yego. Ni wamwigishije channel amushira kuri channel rya mafaranga ya channel. Yego. Ariko umwana ngakimana kurya amafaranga. Kugira kuri mic ese we aho tugeza kuri mic ese we miliyoni imwe na magana atatu kumwe utaruzi ngo ibihumbi ijana bisaba iti umwana utaruzi ngo ibihumbi ijana bisaba iti n'igihumbi cya papa cyawe n'igihumbi ngo igihumbi cya kibibada ntiwagira ibintu yavuze kwa Helene ntabwo mvibyari ashobora kuba yarabonaga n'amafaranga yo kugura ni papa ni kote ni ibintu nk'ibyo zira koro abakobwa bakoresha bageze mu kwezi kwabo tuzubahe urumva evan ngicyo gihumbi arakiburaga ariko ngageze kwa Regis ngo aramwereka uburyo gahunda ikora ngwereka uburyo game ibyarama buri umuntu ukwiye ku buryo game ibyarama faranga nubwo atayaguha ari uwo guhaye amafaranga kwaguhaye amafaranga nakore ku buryo game ese Miki iyo bakuzana bakagushyira imbere ya kamera ya Regis bakaguhereza ibihumbi makumyabiri bagafatira cyane akayita Regis yindi kayita Regis na Miki ariko ari ya Regis ibyo bihumbi magana angahe kagweza mu bihumbi mirongo itanu uwari kumvajya birenze wapi we yamukore kina mubwati kora cano yitwa Miki TV show akahagera akahagera awo mustari wo wigite man agakanya reka nkubwire abantu bashaka kwicara hano bakavuga ngo ntuza n'umugome ngo Regis n'umugome ariko Regis yeye umugome namumenye umugome na aga promote ni wowe batandukanye aga promota se kaza mu araho itoraguye inama oya itoraguye inama harabahungu bameze bazi gupro harabahungu bazi gupro
harumuhungu yasanga ngo byaba ngo bamubabaje harumuhure harabahungu babaza makuru ya couple ya uko ameze yego nono akamenye gihe umukobwa yababaye akaba ari cyo atakira akuza avuga ati onje ruhure na registre mugende musabe mbabazi mukomezanye akavuga ati registre nimbwa arakuruza Mito de mukoka fitine genyeya umwana akabara musayite yego agahita yibaje kuvuga ati nana ukagira ibyago ugasanga none azi gukora cyane ugasanga uwo muntu arapostinga afite TikTok imeze neza ariko sa munyereka nk'inkuru abaye mu gatenga amugwa hejo nyine iyo nkuru umbwire kuri wumva yabimeze mu gatenga cyane ndikumva oya ndikumva ndikumva ibyo bintu nkurikije ukuntu bimeze ngewe mbibonye yego mbibonye narira Why is that movie? Regis yavuye wa. Byagenze bi. Urumva ngo Regis yavuye wa bavuga ati Mickey uri tuti yanje Mickey narakuzamuye. Ni yana muhamaga. Ni yana muhamaga ati turamenyeranye wowe ndahazi bimeze neza. Ndaje wate kamera dukore vlog arangije arahagera akoma ngo ati Mickey bimeze bite? Mickey agakwita ati Mickey bimeze bite? Ati wowe wafunze mbambizi ngufuri biri hanze. Ati mikuri imbere undatireka reka umwana sunika urugi muri za mbaraga ze zigisirikare asanga umuvandimwe yagapfe yaba asanga ari ku kintu bita ngo piku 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 kazi nari kuzamu asanga kazi ni rwose umuntu yarazi ni yego arimo aramusarurira Ariko tukagumba nakubajije ngo kuba umuntu ari manager wa The Ben bimuhereza uburenganzira bw'uko yagiye nagasarura ibyo atabize reka umuvandimwe uranaga ari manager wa The Ben ahubwo ni umwe mu bapromoter baha ariko utambwira ngo njye naba ndi iruhande rw'umwana ngo nangize nkamubwira ngo njye mu bapromoter wa The Ben reka re ubu uri manager mba ni manager Je kintu cyambere ntago nje naza kugereranya abagabo kuko buri muntu wese ari ari ituro Oya nyine yego ndi kuvuga ngo kumurusha ntamvuze icya murusha ninjuga no kwita kuri Mike ariko ntago ashobora kumurusha kumuzamura buri muntu mane uhere azero no kuntu kuzamura umuntu biguro yego ni sinango mbanga amafaranga urumva no seka nkubwira urumva uwe umuntu ari kurwana no kujyanga kuzamura urumva yari bugwa amafaranga yego Kuko yakozerega buriye yo kirisha umuntu aramutse avuze ati akazi iki yavuze ngo uyu muntu yarambwiraga ngo ngire ibyo namba ngwa wo guseduisa abagabo ko urabiza abagabo dukunda tamwe nziza cyane none Miki akagerageza kwambara kwa kundi we yifuza kugira ngo bizemo n'amafaranga kandi ngira ngo nuko uvuga ngo irishese azamuye Miki ayo mafaranga kandi se yarayari Yesu we yari oya ndikukubwira muri no ega rishiskiti hakaba na Miki TV show muri naje script naje cyangwa ingategekaga nuza Miki kuba yagira yakamuri twa duciye gufi kugira ngo bizane amafaranga kwa Regis ari naho byahere kugira ngo amenyekane bakabaje no kwica no ya Miki urumva ngaho bya musaba kwambara kugira ngo bikurure abafana kandi koko n'ese waburana na director gaba afite uburyo atekereza ibintu bye bivuga ngo impamvu ya nibura umukinyi wa nyawe koko nibura umukinyi wa nyawe wabyambaye Nwabo kati nje ndashaka yuko uri bukine usa nk'indaya ukina uri indaya se wambaye rumbi Okay aravuga yatekereje aravuga ati abantu bamfashe mu ishusho y'indaya cyangwa mu ishusho y'umuntu bambara ubusa karata ruko nte ahubwo ari acting kandi nabwo natagetswe na Regis ati kandi byakuruye abafana kandi cyane yuko ngo byanarebwe cyane kuko ugende kuri Regis nuza engagement yarafite iyo gihe mikataraza ntago ariyo yaragiye yaragifite ubu ngubu mikiyaraje rero uraza kuvuga yuko ushaza kuvuga yuko ari yafashije Regis oya barazamuranye nta wazamuranye oya yasanzwe already Regis azwi yego ni kimwe ariko views ya Regis agiraga sizo yagize mike yahageze Iyo Mika byihorera aha nibyo uri kuvuga rero ni Kiramane zamuye nsabi ariko engagement nsabi yazanye kwa Kiramane nayo Kiramane yayimwubahira ubu ngubu hagaragara tujye kujya mu mibare buriya imibare iravuga
ni hari engagement nyine yari afite nuza regis iyo mibare ukuri regis yavugwaga ereka nkubwire yego wigira regis ikigori gihana naka ikigori naka ikigori iyo mibare iyo mibare mikiya iguma niwe akizamura yazanye mibare yazanye oya yazanye mibare hehe yagiye kwa regis azanye mibare iyo mibare yayiguma nakayikira kuri channel ko byari byaramunani afite iyo mibare yajanye kwa regis oya umuntu yakuzamuye aba yakuzamuye yera muzamuye uvuga ngo ngera hanga ngo nasanze ngo nawe ugeza uhapi uhagera iyo hava ukagenda ushora gusanga hari elema yari ikenewe ukaza nyine uje ukaza urukenewe emera umva umva uza nta kintu ushoboye uje kwiga uje kuzamurwa yego umuntu akagubwa ati nge we ibintu ndimo ndabizi nuko ngo regis yakoraga ibintu azi akagubwa ati ko riringa ibi tugire gutya na gutya birabyara views umenyekane yego none ugize views urabona ngo nasanze regis nta views agiye kandi cyo wakoze ari cyo regis yakubwiye ibyo rero yakubwiye niyabibwira undi izo views zari buze yego rero wiza kuvuga ngo regis nta kazi hano yakoze akazi yaragakoze nandetse gakomeye nandetse maze no kubona ko kiramani urumva yego muri rugendo rw'uyu mukobwa rwo kujyanga zamuka buriya kiramani ashobora kuba afitemo nka 30% urumva imaze kugabanyuka kuko umuntu yarakuzanye arakumenyekanisha agufungurira cano ni nawe wabaye best wabaye umwactress wa wundi ugaragara muri filimi cyane urumva kwa regis ariko nyamara kwa kiramani ntago umwanya arawufite cyane yuko hari abantu bagasi ibikoko byinshi hari nyambo urumva hari nyambo hari peri hari banana hari abantu n'ibindi basanzwe bahanze ushatse kuvuga ngo kwa kiramani kugyanga azamukire byari bugonde ariko byari bugorana urumva rero yaje yarakeneye ahantu ajya akaba afite umwanya spotlight asa nk'umuntu uyoboye aho rero hari kwa regis regis rero amuhana umwanya wo kuyobora arangiza gukorera ibyo bintu aguhe n'amafaranga ubona ari iki ubona ari iki kintu ari yenyungu regis yagikuye kuzamura miki ni yenyungu yarakurikiranye kugenda azamure miki kumva nta mafaranga yagombaga kumuhereza uyu yamukurikiye yenyungu wituma mvuga ino nyungu urengo ituma mvuga ino nyungu urumva njena ubona nyine yarugukiye wowe kuba nibi byakoze byose regis itanze ubona ari yenyungu yakuye yabishe kwe ari yenyungu yabikuye reka nkurabure ubwawe so wavuze ngo uyigeze kwandikira regis nako ngo regis waramubwenga gushye muri boro zawe arakwanje yabyanze pe amagambo yakubwiye so uyu suko wari igihungu none se ko yazamuye miki nuko ibyo yavuze miki yavuze nibyo yavuze bitangana yego akazamura miki wenda wagize ubutwari bwo kujya ku ruhande ukifondera utuntu twawe yego ariko se ntubona yuko hari impamvu ishobora gutuma bazamura abahungu mbere y'abakobwa nako bazamura abakobwa mbere y'abahungu iyo mpamvu urawituma nyivuga nawe urayizi niyikoresha sinshaka kugufata we na regis ngo mvuge impamvu mukoresha abakobwa cyane batanga views nose kamwe nange nibyo nange kuvuga nose ngenda ari kwambara impengure niri kwambara impengure bigakunda gusa ngiye reka mbabwire urumva yego ibyo kuba wenda umuvandimwe arakoze ku mafaranga nawe agatangira kubona nyine nibyo ndi kukubwira ase mika arasinda buriya mika arasinda yasinzi niba mu inzoga arasinda niba atazi mwana arasinda nare seka mubaza ukumva regis yamubeshyeye regis ashaka kuno oya regis ntiyamubeshyera kuko ni wa hosting utanywa inzoga ariko nanone ushobora kubikora urumva oya mikiya ya hosting ugenda abizi nageze ahantu mikiya hosting igiye ntaganywa inzoga ubwo mubiziranye ntawe inzoga kabisa ntawe inzoga bari kumwe nawe ubundi reka mbabwire ndabagira inama uretse ko wenda nanjye ntisize ejo na iyo nama nshobora kwigwamo kuko ndi umuntu yego ariko njye ntarahura n'umukobwa ngo ngire ikigoryi reka mbanze mbivuge yego uyu uri icyamamare ubuzima bwawe ukabwinjizamo umukobwa cyane bikwafekta mu buryo bugaragara oya umukobwa cyane birazamuka pe abantu bakabikunda bagakunda ko mwakundanye ariko hari isoko ry'abakobwa bagukundaga uhagarika yasibyo ariyo mpamvu nawe wirinze kuvuga ngo buri nguni ngo buri nguni na bora ukavuga ngo buri nguni versus fans kugira ngo yuko abandi bafana nabo ejo n'ejo bundi bafite icyo baza bagakora abafana benshi cyane murakoze urumva abakobwa bagukundaga baravuga niyo ugiye muri show njyewe bitewe n'ukuntu abakobwa bankunda njyewe byambabaza niyo ugiye muri show
witwaje iyo uwo mukobwa uvuga ngo uri kuzamura abandi bakobwa bari muri iyo show babura uburyo bava yibinga nawe kubera ko babona kuri kumwe n'umwana yego ugasanga ahantu wagiye gukorera ikirori ari abantu badafite umutekano mwiza bashaka kujya gute nibibazo nibibazo rero niyo mpamvu ndi kubabwira nura mukushize umukobwa mu buzima bwawe najya mu muntu mukora na video ukora nimwe ejo mu birekejo mukora ninde ariko iyo utangiye kubi describe ukavuga ngo uyu ni tuti yanye ngo uyu ni sheri wanje n'umugore wawe uyu ni cousin wawe uyu ni cousin uze aga promoter turamubuze oya aga promoter sawe nubundi ko arasanzwe ibintu bya bikora roki nta muntu wari umuze ni nkuko wumvaga ngo yawe ngombaga yawe na Shadibo yawe yari umuntu rawo wibere nubundi yawe ntago byakwijangaze kuko nubundi ni bya ntagakunda amafoto birahari se birahari inde ndi bya yawe birahari ntuze yawe ni ari umuntu Shadibo ko yamushyize kuri map urumva nawe namushyira kuri map nibaze tumwote ntari bi urumva ariko reka mbabwire aka kanya Miki ako kugyanga afata umwanya asebya Kumusebya kuba wabona yuko umuntu ari ari igipira gishaje ukamubwira guhindura imyaka amezi atandatu bagiye kumarana nibwo abonye ko ari igipine gishaje nibwo gishaje nyine nibwo icyo gipine gishaje nibyo bindi by'umukobwa ufite ikinago iyo umukobwa afite ikinago ushaka arihangana yakumesera yakurigata yaguterura yakoze mwibi bintu bya semuno n'abakobwa bari mwigeme Undi menya neza ko umukobwa muri kumwe atunze amafaranga yego buriya reka reka Miki yikorera utuntu twe uwo bazakurana bakunanye byanyabyo aga promoter asa murusha amafaranga aho bigeze aha aga promoter burura amafaranga aze ashaka kuba murusha kuba yari yesitaye mbere ariko ubu ngubu buryo agiye kujya yinjiza Miki agiye gukuba kabiri nk'inshuro eshatu aga promoter titi na nyambo aga promoter na Miki Nyamuneka ugenda gacye aga promoter afite umusheri kandi afite n'umusheri w'umudiaspora sawa na Nyambo rero yari afite umusheri w'umudiaspora ehe na Titi yari afite umusheri w'umudiaspora urumva ariko dore nago mwibaze impamvu aba bakobwa yego nimunyumve nawe nago mwibaze impamvu aba bakobwa iyo bazamutse bazamuka afite abasheri b'abadiaspora ariko bamara kwigenga bamaze gukora ku biceri byabo bakabireka bakikundana n'abahungu bari roki bafite udufaranga duteho niye mama umukobwa yari guhiga amafaranga aremera akavunika aremera agatukwa aremera akayahuta ariko yabonye amafaranga iyo agiye kuyenjoye ayenjoye ingana n'umuneka se katazamuzamura hizuru yego buriya niryo banga ry'inyamba ryamanye Neza titi afite amafaranga ahita itaritunze n'umugabo yego ariko titi ntabwo arusha amafaranga nya asubishe ubishinge kuki titi afite imodoka kandi titi nagomba gutuza akaganira ndi gutera urwenya abantu titi agomba nawe gutuza akavuga ati njyewe ndamuka mbonye gigi yo kubyina ahantu runaka nzahamagara madamu ntakuntu wambwira ngo ntabwo wambwira ngo ziti akandamanyo nyambo kuriya ngabaye ngo nyambo atabyumva neza aya cyangwa n'icyo amutungiye wivuga ibyo bintu birenzaho nyambo urumva kuko nyambo na titi ni inshuti zanjye yego ariko cyane titi nyambo yo cyaranze rwose nzaba nyambo mu pfiki ko numva abandi bantu bamuvuga neza Ambo bani wabuga ni zeko nyambo, reka. Nae wale jungu ni akune jubu na nanga vimile nezi. Niwe wabi mgi. Niwe wabi mgi yengu wa rumusu kwa tura anuru naka. Mwini sara guri chinga kajande wangu. Kapuri ya lero. Kajande wangu. Mwini hama hama anu mge. Mwini hama nagacheya. Mwini ya na hamu unuku ya kurebga na hapi. Uru mfa. Kajande wangu taka kuruka. Naji mkongu kuna jie kure wa mrivi zonta. Ngako kumukoga ya ndewa kangusha kwa kuruka. Vuga nero kuje ndavuga rero uyu muntu rero yo kujanga ndukire yo kujanga ndukeho urumva ndeka mwihore wadari mavu umuntu umeze nkaho ngo usa nkaho ukuye kurukwaho yiwirebye ubona usa nkaho ukuye kurukwaho ntabwo ari wewe nyine hari n'umuntu anditse muri comment ngo iki gihungu kibyuje kintera ise ariko nyine uyu muniga ari gukora mana uyu muniga afite confidence ze ari gukora afite ibiceri bye urumva atinginga aba baby urumva adakorera kuri baranyitse abakobwa babifata nk'ubwiyemezi kandi abakobwa banga abantu biyemera yego
Bureri yumwegereye nawe ukituriza arakwanga da. Rero nyigende undi yemera. Umukobwa amenya ko ndu muntu usanzwe yo twaganira. Rero niyo mpamvu rero akakanya iyi nkuru rakatwirekera aho ngaho. Yego, yego. Irabaye. Nuko bimeze murakoze.